cameraman guin ayo twin umuvandimwe wawe ni ushaka ibihombe jana nagutumye warabimpaye warabimpaye kugira nkwere ku muvandimwe umva icyo nkeneye bamwe ngo turajya kundira yawe muri ruhura ngo nsange mu muvandimwe wanjye ari he hagarara muhari none mikize uri shano hagarara hari hagararaho semuse hagarara hagarara namakeshano hagararaho hagararaho nkutegeka akurahi ako gasuzuguro kayi mwishanura mwishanura kamera mabyose biri abantu badukurica bibone mwishanura mwishanura muze nago ni shanu nacagenza ryo nagusabye rabino haryo banumye ndabyo obande banumye ifoto ye namasina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh of course in fact check it chumuga dukina nabana ukina nabanyana so ratandukanye mu bice bigiye tandukanye simanganya inkuta na senye nanga islamite bakongwe ngo ramwe kigali ni ubuzima 500 domito tv show mukore subscribe hose no kuri isyaka tv tufite mukore subscribe nkuko mwabibonye muri video mubona irimo iragenda itambuka inkuru nziza aho narimfashe umwanya je ku muganga gakondo ukora ibitangaza bigiye bitandukanye ariko nanone icya kinjanye ariko twari twahanye randevu yansabye 300,000 kugira ngo abashe kuba yavura umuvandimwe turamuvuga mu kanya umuvandimwe agize gutya bamuteza inyatsi bamuteza kwangara bamuteza gusara ariko nkuko twabanye nawe mu bihe bigiye bitandukanye n'abandi bose twagiye tumara mu bihe bitandukanye twakoze byinshi kuri bo hari nabandi bagiye wenda bajya mu bindi cyangwa batubona bakabona ko ntacyo tuvuze ariko ari byinshi twakoze ari mpamvu mbabwira ngo twigira tunegwa kereka iyo twigirishije mugado kina nabana arakaze so kuri kamera mwabonye aho twatutse mu mihanda nafatisha ga telefone anyu kwa inkuru nari nafashe neza aho twe twavuye nari mvuye ku muganga gakondo duhana gahunda turamutegereje amafaranga aramuhaye arambwira ati wa muvandimwe asigaye yibera muri ruhurura ahora yoga amazi ni ruhurura ngo ikomeye cyane ndaza kumaze byinshi bigiye bitandukanye turamutegereje ngo tuyobore ahangandi ni muri karitsiye y'umuganga namuhamagaye ubu ngubu gahunda ni murongo namba y'igipapa please namba y'igipapa iyo numvise inkuru igezweho ngiye bitajya tugiye kujya mu mazi ndashaka umuganga ambwira ngo aramuvura ki agaruza ibyibwe gatanga umutungo avura inyatsi agarura abagore bavuye mu ngo zabo n'abagabo bavuye mu ngo zabo n'abarwaye indwara zigiye zitandukanye nomero yo tuzaza kuri screen kubera ko hari abantu bashobora kugira guke bakabura inomero z'abaganga bagakondo nubwo bose atari beza cyangwa nubwo bose bakora ibigiye bitandukanye ariko ngo ndamwizeye yambwiye ngo ndaza kumubona mu mazi mukore subscribe ari muri Burundi abari muri Saudi Arabia muri Oman United States mwese ndababona mwese n'abari muri Dubai muri Kenya Mozambique n'abari Orushima na Gasace na Brazil yarangiriye ejo bundi twa turi ku mazi gisenye mwabonye amashow ubu turi NY ubu turi NY urumva ariko ubu ngubu ntabwo ndi NY ariko ngiye nageze mu rwa Kigali ubu ngubu turi ahantu bita Shyorongi ku muganga gakondo turacyamutegereje ariko ndacyafite ingunguru 880 z'amagambo mama amivuga nyamuneka hari abanzi banjye benshi ariko mfite abakunzi mwarakoze cyane mwe mwese mukunze gukora subscribe kuri Kigali News 250 tubitse ko tumaze kugera 183 na 811 tuzi ijana igikombe nzakizamure mpagaze nemye hari abajama bavuze abanyamakuru mwe manyana numva amakuru ntago mbivuze ugize amahirwe nubona ibyakora so abarwaye abababaye impfubyi abapfakazi abari mu bibazo no mu buzima butaboroheye imana ikomeze ibarire turacyamutegereje ahubwo katuma hamagara yatubwiye ati magaze bino karitsiye zizagituma nyinshi twagiye tumutera muzi inkuru zigiye zitandukanye twagiye tumukoraho anyura no ku macyano agiye atandukanye ariko nyine nabibonye ndavuga ngo inshuti yabeshi ipfa itinze igihagara yose ntabwo uzi ikizera n'ikizarumva ibyo ngibyo rero niyo mpamvu nyine nkitanga 300 kandi asigaye muganga gakondo turi live mu kiganiro twageze aho watubwiye zo kudusanga uri he aradukubye bakanga b'iki gihe mama wiriwe ngo urashaka amafaranga nawe neza ko tumwe turakorera mubyeyi we ngusuhuze
Salam, waves. Ariko salam, musasa. Gahunda zose ni ku murongo nakoze inkuru inzu ye yahiye ariko rero kanye mabwira arumva tujye tubana n'abantu tubamenye tubane n'abantu tujye n'amakenga tubane n'abantu dushyigikanye muganga gakondo turacyategereje muganga kamegeri turakerekeje ajye kutwerekeza inaha ntago maze bambwa uravuga hari umunyamakuru nabonye uvugisha imbwa nange ngiye kwibura uravuga atandukanye urimo uraseka okay namubonye umusaza adutindije buryo ufite imbaraga zigiye zitandukanye yatubye ngo aratwereka ngo aze ahari nabakerereje bana banjye muraho neza nabakerereje bana banjye ese ubundi uwo muntu bateje imyangaro ku mbaraga zanjye ziravuga tubwiye ngo uramutwereka ndababereka uwo muntu ndamubereka baramuruzi wambwiye ngo uramukize nabake ndamuhaye 300 yanjye uramukize ndamukiza mwana wanjye ndamukiza ko dukerereje uko nabakerereje amaje koreza intumwa dore ngiye eh batugwe ibi ni umwe banze kuvuga iravuga yavuze yanze kuvuga ngini intumwa yavuze ivuze gute twitavuze yavuze ngo nabakerereje ariko arakira uwo mwangara bamutereje n'iki nibyo byose banyaze biragaruka ni hehe batwa ngo ni munza ngo ruhurura nini cyane ruhurura gusa se n'inzagwe zose ziravamo ngo nguki ninjarwe injarwe urazizi ntabwo nzizi injarwe ni hahandi bagena bagashyira umuntu iyo ni wa muganga wavanye amashitani mu muntu akashyira mu nkoko umva byagiye mu nkoko byagiye mu nkoko yakuye umuzika musetsa byagiye mu nkoko uziko musetsa ako imbaraga muzikura he tubikura amakurambere kwa kamegero kwa kizimya turaho dufite imbaraga turamusanga uramu cyane ndamubereka n'uwamukoreye ibyo niwe haratezwa harashya niwe harashya cyane ndabigaragaza biravamo imbaraga tujye ndamubereka mwese hano tugende batubwiye byose biravamo uriya mukobwa nawe twari byagiye mu nkoko tugiye mutwegera icyo nshaka ni uko amanaguha amafaranga kugira ngo unyemurire ikibazo ibihumbi 300 ijana nagusigayemo ndariguha ariko bavuga ngo uramukiza ugomba ndamukiza izi mbaraga muzikura izi mbaraga tuzikura mu makurambere bacu kwa kizimya uri kumva kizimya kirimarugwe uri kumva mu mbaraga z'abakurambere mu gisekuru cya kera hari ababiyitirira bakarya amafaranga y'abantu urumva bagatuburira abantu icyizere cyanyu kiri hehe ku badukurikiye ku buryo babizera yuko ibyo mukora ari byo gusa wowe ibyo muje gukora narabishimye pe icyizere cyacu kiva mu bakurambere mu bakurambere bacu uri kumva uranyumva wakana we ndakumva muzehe ako kimwishanura cyane ni ukuvuga ngo twebwe imbaraga njyewe ndumwe mwana wa kabiri abuzukuru baraze igisekuru cyo gutanga imbaraga sekuru yaravuraga akagarura ibyibwe bikaza byose tugatanga n'amafaranga tugatanga n'umutungo si amafaranga gusa agatunga agatunganirwa bakaguha amafaranga ukabaho ukazamuka ugatera imbere kwa shitani se ntabwo ari ayo kwa shitani amafaranga nta bitambo bibamo nta gitambo kibamo ni ukugira ngo nawe ugaragare ugende ugire imitungo buri wese nawe ujye umufasha tugende muze twerage turagenda ntabwo tuzaho tujye kameramani tugendane fureshi tugendane fureshi turimo turagenda gutya batubwiye ati ndamubereka ari mu mazi arimo aroga arimo arahari njyewe njya kuza mba nabanje gutanga imbaraga zanjye mbonye iriya mbwa uravuga ngo ni intumwa iriya ni intumwa ntabwo ari imbwa ni intumwa uriya ni umuntu nkwane nkwane ni intumwa ntabwo ari imbwa imbwa ziratumwa hatumwa igifite ububasha
ntago ari imbwa nini zira ni imbaraga ziva mu ntago ari imbwa ruhuru riri ha roho ruhuru ndayikwereka none se kukiba mu roze bamwe ngo ni wa mukecura mu roze nawe ndamukwereka bamwita karuhunga yahungaga iki ko yagiraga nabi nahame hafi tumufate mubereke buri wese ntago nshaka kumugaragaza nyera sha ngoragaraza umuvandimwe wanje sebyo ibyo twasezeranye twarabisezeranye wambwiye yuko ari ahantu mu mazi ndashaka kumunyereka muvandimwe wawe mukwereke mubyara wanjye rwose ndashaka kumunyereke wenda yitwaye nabi urumva arya utwe abandi tutari utwe urumva ariko niba namuvuje kandi n'umuntu yaturiye twabaje kumvikana umuvandimwe wawe ese ubundi mu byukore ubundi wumva uri muzima yewe se yendi muzima wenda abo yararwaye baramusarishije niyo mpamvu nanjye urugendo nakoze rutoroshye ese muzirangira ariko munana narekure nakujyana kwivurira kamera amaso ugiye ku kamera amaso wicunge kamera amaso wicunge ese muzona reba ruhuru rakuniye ndane umuvandimwe wawe ubundi umuvandimwe wawe cyangwa umuvura akiri wambwe karabukire wohereza intumwa yimbwa akugiraga uriya ntago ari imbwa ntago ari imbwa ni intumwa Makunzi bakigaye n'uzu tv urongera nso mito tv sho nimbwa oya nago nago nagusuzuga muzi urongera nso wa nago nagusuzuga ari imbwa ni ntumwa umuvandimwe wawe ese bo ngara muri hurangwa dange ngo hehe ngara muri hurada umva mubakurambere makurambere uburyo se cyangwa no bamo mubakurambere aho muvandimwe wawe nagomba kukwereka ibyo nagusebye kwabimpaye namukwereka naguye 300 300 ndaya ariko ubundi muzereka baretse gato muze baretse gato ubundi uri izihendwa vize baretse gato muze hari abantu bashaka kumenya nago nyobora ndakuyobora umva muze kamera mangu hino ayo twinde akura ayo twinde ka nyobora ngo chama mbaraka zanje umuvandimwe wawe niwe ushaka ese ibihumbi 300 wampaye urabyemera nagusigayemo inota y'iva oya wikishano hagarara naguhaye karimo mu mbaraga zanjye urasuzuguye urampiye nkwemeze ibihumbi 100 nagutumye warabimpaye kugira nkwereke umuvandimwe umva nkwereke umuvandimwe wawe uri kumva mukwereke muze wagira impuhwe n'abadukurikiye urumva nabo bantu adufashe ni mubyara wawe nagutumye he n'umwe urayisuzugura ngo ni imbwa imbwa iratumye mbabara muze mwembe pfukamye hasi mbabara muze umva shanu kwahaguruka ese wambwiye ngo arimo hano injira hariya mwemeze ibihumbi 100 urabife kamera ngo ninjira mu mazi yampereze 100 nagutumye wayaza ndimo wangu ninjira hano nase muga icyo nkeneye bamwe ngo turajya kundira yawe muri ruhura ngo nsangemo umuvandimwe wanjye ari he nagutumyeho intumwa urayisuzugura ngo ntabwo nasuzugura muga imbwira tumwe narinzwe kirana umwayi ikorerwamo nama urampinga hagarara muhari mbona mikizi urishano hagararaho semuse hagarara mabikore pa namakeshano hagararaho ngutegeka akurahi mubyara wawe wowe suri kumbaza ngo agasu mubyara wawe eh nyine no suri konoma imbaraga tugira tugira imbaraga nyine esaraza mano mu mazi hamaho ako gasuzuguro kai mwishanura kamera byose biri abantu badukurikira bibona mwishanura ifoto ye n'amazina imbaraga z'abakuru urazeze nkutumaho uwo nkutuma ngo nimbwa imbwa iratumwa amafaranga nagutumye wayazanye kwambaye mu 300 andi wampaye 100 wayampaye n'ubundi ababyeyi bagira wayampaye ababyeyi bagira mu mfite ibihumbi 10 nyine nimara kumubona akize nayandi nzayagura ayo nayo ni ukujya kugura umunyu ariko urashyanuka icara hasi aho icara hasi
ubu nabwo nakunyu kabakurambere kabakurambere mubyara wawe ni ushaka niwe nshaka mubyara wawe yaraye musariko hamama ho ngaho baboretse nkwemeze wasuze ubu bufaranga bwanyana nibwo mpaye mu buhombeshana nkwemeze uzavama nsa ngo zire kusa mubyeye mubyara wawe mubyara wawe ndamukaza nkwemeze nkweze maha pakumaya amafaranga nagutumye se ni 2010 yega nanye maze imitsi ndwe muze yakureba ose aniyo amafaranga mpaye nina natanga amafaranga kugira ngo bigende neza muzajya mugenda mujya gushaka imite bakora mudusozogora mudusozo zakora ngo nagusu uzava haru kombaje uzava mwayo maza kombaje jewe muze muga mege uzava maru kombaje kana nyuke duli abonuka Mm-hmm.